Nongeye kubasuhuza abafana bacu badukurikirana aha ngaha kuri iyi channel yacu y'Abavandimwe TV. Uyu munsi ngiye kubereka ubuzima bwo mu murima, ubuzima bwacu bwo mu murima, ubuzima tubayemo. Uyu munsi tugiye kwiga uburyo bagosoza umuyaga. Abantu mutari muzi kugosoza umuyaga, abantu mutari muzi kugosora, abantu mwasaruraga ibishyimbo mugasarura imyaka, ibintu bikabagora. Uyu munsi ngiye kubereka igisubizo cy'ikibazo cyanyu. Ntabwo mwari muzi kugosoza umuyaga, none uyu munsi tugiye kubyiga. Aha ngaha kuri Bavandimwe TV, wibuke ko twigisha ururimi rw'Ikigande, urw'Ikinyankore n'ubuzima bwacu bwa buri munsi. Banza ukande subscribe maze tugendane, tugiye kubana. Ubwo rero urabanza ugashaka imyeyo. Imyeyo yo mu murima rero ni iyi ngiyi, ni ibiti bisanzwe twebwe dukoresha. Ukaza ugakuraho imyanda iri ku bishyimbo. Wibuke ko tugiye kwiga uburyo bagosoza umuyaga. Abantu benshi baza kugosoza intara, hari n'abatabizi n'uburyo bagosoza, ntabwo bamwe bari babizi. Noneho ugakuraho imyanda, warangiza gukuraho imyanda utya, iyo myanda nyine ukayiyora, ukabigira neza. Ubu tugiye, urarangiza kureba ino video nawe warangije kuba umuntu uzi kugosoza umuyaga ku buryo bitazakuvuna ngo ujye kugosora umufuka w'ibishyimbo umara iminsi ibiri uri kuwugosora ngo ntabwo uzi kugosora. Ibi ngibi ntabwo bisaba abantu babizi, ngo babandi babyigiye, ngo babandi bagiye hehe, ngo babanje kunyura hehe, ngo na hehe, ngo oya. Ibi ngibi ni ibintu wakora byoroshye. Mwajyaga mubyumva ariko ntimumenye uko babikora. None rero uyu munsi tugiye kubibakorera, tugiye kugendana tubibakorere neza. Ubwo rero ufata ibase yawe imwe ukayishyira aho ugiye kugosorera, ugafata iyindi iyo washyizemo ibishyimbo, iyo ugiye kugosoza ukagenda ugategereza nyine umuyaga. Ubwo uba ufite umuyaga, ahantu ugiye kugosorera haba hagomba kuba hari iki? Umuyaga. Ukamanika ibase yawe, ugacurika ibase, ukamanura. Ureba aho icyerekezo cy'umuyaga kiri, ukajya uhindukira bitewe n'icyerekezo cy'umuyaga aho kiri, gutya. Ubwo ukaguma uhinduranya gutya kugira ngo imyanda ishiremo neza, ubike ibishyimbo byawe bisobanutse. Ubu nibwo buzima tubayemo bwo kwiga kugosora. Okay, ubu ngibi birarangiye rwose, nta myanda ikirimo. Ubu ngubu ushatse wabishyira mu mufuka, ubundi ukabika, niba bitari byuma neza ukabwanika. Dore ibishyimbo byacu bimeze neza, nta kibazo mwibaza. Ni uku nguku tugosoza umuyaga. Ubwo rero abantu mwize, abantu mwabanye natwe kugeza aho video yacu ishoreje, ngira ngo mwize uburyo bagosoza umuyaga. Imana igomeze kubampera umugisha kandi igomeze kubana namwe abantu mudukurikirana kuri iyi channel yacu y'Abavandimwe TV. Nimugende mudakoze subscribe, kandi muzajya mukurikirana amavideo yacu mwigiremo ibintu byinshi. Murakoze cyane.